Aya reka nigarukiye kuri episode ya gatatu kuri ya filime Kurimbuka ku Isi. Episode ya kabiri twagarukirije abasirikare bari kuvuga ati: "Reka tuze tumwiteho sha, reka tuze tumwiteho." Dore ikigabo, abasirikare baragiye kumwitaho, ati: "Reka tuze tukwereke kapiteni majoro, katuze tukwereke." Ikigabo giterura imodoka, kirayirenza, kirayijugunya, kiyikubita hasi. Fire, fire! Dore abasirikare, dore abasirikare, dore abasirikare barakirasa. Dore urufayingoma ntabwo cyumva amasasu. Kijugunya umusirikare, kiramukubitira basaza, kiriru, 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 kiriruka, giterura akamodoka, kiriruka, kigenda kibatambika ibintu mu muhanda. Ikigabo cyarakomeje kiriruka, kirasimbuka. Dore urufaya rw'amasasu, fire, fire, fire! Abasirikare, kirakomeza kiriruka, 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 baragitangira, kiriruka, kiriruka, baratwereka abasirikare babonye byakaze, bariruka bagana ku ndege, bariruka, bariruka. Ikigabo gitangira kurira, gitangira kurira etaje, inyubako, inyubako, inyubako. Ngaho ndebere rero ikigabo cyahungabanyije isi, indege itangiye kukirasa. Katurebe, mama we, kiratangira fire, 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 fire! Cyasimbukiye akadege, gitangira kukamena. Mama we, gihita kigahanura, kirabyimbye. Imbwa nazo zabonye ibiri kujya mbere, zirabireba, zirabire, ziramanuka, zirimanuke. Tujye gushaka inyama, muze bana ba, mutebuke, mutebuke, inyama zitagucika. Ziramanuka, zirimanuki. Ingagi zo zirareba. Zirimanuka, imbwa zaramanutse, zirameneka, ni nyinshi mu bantu. Fire, zirabarumagura. Imbwa zarimanukiye gushaka inyama, zibamanukamo. Ingagi nayo irabibona, irabibona, ati: "Ntacyo nafasha muvandi." Ingagi irabibona, ingagi yaratangaye, irareba, ireba ikintu imbwa ziri gukorera abantu, irareba. Ingagi yaraje, iraza, ireba imbwa, iraza, iraza, irabira kamwereke mama, ikora ku ihembe. Mama we, dore n'ingagi kandi zibyivanzemo. Ingagi zirimanukira za gutabara isi. Utazacikwa na episode ikurikira ya kane. Imana ibanebeye icyoroshye.